unezerwe mutima wanjye kandi uriri imbutiyo yahinduye bihe. Nisanze hari indi understanding mfite ntari mfite bituma nyine ubuzima bwanjye buhinduka, imyangiriye neza. Umva nk'iyo nkuru za nyiminota irangiye mese ntaguri umwana mwiza. Iyo mukobwa mwiza ufite impano ihebuje, impano ikomeye Imana yamuhaye, impano yo kuririmba akagira n'ijwi ryiza, ariko nawe yemera umuhamagaro iby'Imana byose yamuhaye byiza, avuga ko nta kindi kintu azabikoresha usibye guhora aramya anaha Imana icyubahiro, yitwa Mercy Worshipper, benshi muramukunda cyane. Yakoze n'indirimbo zahembuye igihugu n'isi muri rusange. Niwe tugiye kwakira ahangara umukozi Imana yambwiye ngo nze kureka abariwe wakira Mercy Worship. Ngaho rwose bimwe wansabye ndabiguha, abariwe wakira Mercy Worship kuri uyu munsi kuri isagonda. Kugiye kuvuga imisango y'ubukwezi byaba n'ubukwe kwakira Mercy, ndabishima no kukwakira Mercy. Murakoze cyane. Amakuru mashya ku muntu mudaherukanye muherukana umwaka washize, amakuru mashya ni ayahe? Amakuru mashya ni uko nasohoye indirimbo nshyashya yitwa Naracunguwe, ikaba iri kuri streaming platforms zanjye zose, Mercy Worshipper. Amalinki manayabahaye, ego mukurikirane ibikorwa byanjye. Niyo makuru mashya mbazaniye. Yego, icyo gihe umwaka ushize muherukana wari utaracungurwa, kubwo mubwiye ko acungwa, indirimbo yaje gute? Oya, naracunguwe nabimenye mbere ho gatoya, ntago nabimenye igihe indirimbo yasohokeye, ariko nyine nk'uko mubizi ntago wasohorera ibintu byose icyarimwe, bigenda bigira process. Hari n'izindi mbabikiye nazo ushobora kwibaza ngo none se byarenze gutya ubu nonaha. Yego, urakoze cyane. Turanezerewe. Mercy arimo aravuga ko yacunguwe. Wacunguwe nande gucungurwa kwe byagize akahe gaciro cyangwa akahe kamaro kuri wowe? Murakoze. No mu ndirimbo yanjye ndabivuga ngo nacunguwe n'amaraso y'igiciro y'umwana w'Imana ari we Yesu Kristo. Amaraso azira inenge, atuvuga neza kurusha ya Abeli. Byangiriye umumaro ko byankuye mu bubata bwose. Ubu ndi umwana w'umucyo, ndi umwana w'umudendezo, mfite ubuzima bushyitse. Wow, urakoze cyane. N'umuntu udukurikiye, se iyo ndirimbo nawe warayimugeneye cyangwa yari yawe wenyine? Yego, narayimugeneye ku ibi yanjye ngenyine, simba narayisohoye, nari kuyigumana nkajya nyiyumvana. N'impamvu nayisohoye ni ukugira ngo namwe muyumve, kuko namwe izabafasha, irabareba. Yego, urakoze cyane. Tugana ku musozo kugira ngo duhe twinjira mu kuramya rw'imbaza Imana mu ndirimbo. Umuntu wumva iyi ndirimbo n'ubuhe butumwa wari wamugeneye, ubundi yayibona gute? Murakoze. Umuntu wumva iyi ndirimbo, ubutumwa namugeneye ni uguhora azirikana uwamucunguye, akabyishimira ko ni ibintu by'agaciro, kandi n'utarabimenya namwifuriza kubimenya, akamwizera, kuko niho hari umudendezo wuzuye, niho hari ubuzima. Hanze ya Yesu nta buzima buhari. Wow, urakoze cyane. Reka iyo kote yawe twongere tuyisubiremo. Mse amagambo akomeye Mercy avuze ngo wa utaramumenya wamugira inama yo kumumenya akamwizera. Yego, kumenya akamwizera, kuko ngo namara kumwizera afite umudendezo ubuzima bwuzuye. Wow, urakoze cyane. Inshuti udukurikiye, Mercy Worshipper arakubwira ngo niba utaramenya Yesu uyu munsi umumenye, kindi umwizere, kuko muri we hari umudendezo, hari n'ubuzima bwuzuye, ngo hanze ya Yesu nta mahoro, nta n'ubuzima buhari. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Ubu byari ibi ngibi byonyine Imana yagutumye kugira ngo ubwire abantu bayo, iguhe umugisha, tuyobore mu kuramya no guhimbaza umukozi w'Imana Edison. Imana imuhe umugisha. Harya gucuranga nabyo uzi ko ari uguramya no guhimbaza Imana? Yego, ni nawe wakoze iyi ndirimbo. Yego, yego. Edizo kandi buri Edizo tuziranye kera, ariko rero ukuntu Satani ajya amutera ntambwire ngo umukozi w'Imana ni njye wakoze iyi ndirimbo, ni njye Imana yahaye impano kugira ngo mubwirire n'abandi bantu bose baze. Buriya byamuciyeho, ariko ubu urabimenye. Buri ikiganiro nikirangiye kunshaka mbwira ahantu akorera neza, akorera izi ndirimbo, iyo tubwira abantu bose bamugane. Anyway, felicitation kuri Imana imuhe umugisha. Ino ndirimbo ni nziza cyane. Reka mutuyobore rero mu kuramya no guhimbaza Imana mu ndirimbo eshatu. Murakoze.
ngukunda cyane nda kwihaye zino skukwibya habya jebi nesesa nguku zengwi tururko wangu zechera nguku diama wawanya bari emumu utkwe nabwo nigeze nguku nduka nguku ndiyama wawanya mbari emumu tkwe nabwo nigeze nguku nduka ngukundu zaho ranguku ndaye site karjo jihu mekanjen diri bisi mierjawe zaho ranguku ndaye site karyose jihu mekanje ndiri bisi ngejawe yego nacunguwe n'amaraso y'igiciro yego nuhakiwe n'amaraso y'igiciro yego nacunguwe n'amaraso y'igiciro yego nuhagiwe n'amaraso y'igiciro
nacunguwe n'amaraso y'igiciro yego yego nuhagiwe aleluya n'amaraso y'igiciro uwo yambaye isoni zanjye nambara ubwiza bwiwe yahindutse icyaha ku bwanjye nambaye gukiranuka kwe uwo yambaye isoni zanjye nambara ubwiza bwiwe yahindutse icyaha ku bwanjye nambaye gukiranuka kwe yego yego nacunguwe n'amaraso y'igiciro yo sinzigera niwagirwa ya mirimo wankoreye yo yesu we sinzigera niwagirwa ya mirimo wankoreye hoya sinzigera niwagirwa yesu we ya mirimo wankoreye sinzigera niwagirwa ya neza yawe wangiriye wahinduye bihe mutima wanjye kandi uriri imbutiyo yahinduye bihe yahinduye yahinduye bihe wow,
turi kumwe hano warutuyoboye mu gitaramo cyo kuramya no guhimbaza Imana tuyishimiye neza yayo merci Imana iguhe umugisha cyane murakoze ariyo umuntu ukuntu aribo kumva ugira nk'ibirori cyangwa agihura n'inshuti zawe kugira ngo mutumire aze umuhore muvuga ineza y'Imana buri munsi uko turi kumwe uri muramya Imana ntago njya mbimenyera mba numva njya mu bundi bwiza Imana iguhe umugisha cyane nishimwe yego hari nk'ibihe bibiri yahinduye mu buzima bwawe ukavuga ati koko yahinduye ibi bihe yego ni byinshi ariko ubwo mbajije bibiri kankubwire kimwe muri byo yego ibihe bya mbere yahinduye nuko yangiriye ubuntu bwo kuyimenya mbere mbayeho ntayizi hari ubuzima nari mbayeho budashimishije ngeze uba udakijijwe buri hase none se nawe ugiye kuba nka ba bantu bavuga ngo umwana avuka akijijwe oya se umwana wari ubizi ubwo buzima bwari bubi cyane none se okay ntago bwaba bubi wowe ugiye kubuha uburemere ariko nkanjye nyirabwo mbuhaye uburemere mbona ko bwari bubi kuri jyewe wakiriye agakiza nka ryari ubatizwa bon njyewe situation yangiri complicated ko nabatijwe ndi umwana kubera ko nakuriye muri church nabatijwe ndi umwana nari mfite 12 ans yego umuntu abakuze ariko kuri njyewe ko nabikuriyemo nta kintu gishyashya nari ndi kumva mu matwi yanjye ariko igihe navuga ko cyambereye cy'agaciro ni igihe namenye neza neza ibyo mbamo hari ryari 2018 2018 hari habaye iki n'ubuntu nagiriwe nyine ntago navuga ngo habaye iki nisanze hari indi understanding mfite ntari mfite bituma nyine ubuzima bwanjye buhinduka imitekerereze irahinduka bityo ngira ubuzima bwiza nirata uyu munsi ko Yesu yangiriye neza mba nk'iyo nkuru za nyiminota irangiye mese ntago uri umwana mwiza iyo understanding rero niye wagize niye encounter wahuye nayo agahita iyo understanding igahita noneho abijyanira hamwe n'umuntu umufite umutwaro iki ku muntu utari wamenya Yesu murakoze umunota umwe bitubwire kandi kumuramfatiranye nanjye iminota iri kwihuta kandi amasitora ari menshi gusa kimwe muri byo cyambayeho ni ukuvuga ngo nakuze ndi muri church nakuze ndirimbira Imana ariko ntabyumva ubundi umuririmbyi byiza iyo ari kuririmba ibintu aviva ibintu yumvaho biri kuva njye nakuze rero ndirimba kurumva namenye ubwenge mbiririmba ariko ntazi ko hari aho biva bipfa kuza nzi indirimbo nzi amagambo nzi melodi ariko navuga ko icyo gihe nibwo natangiye kuririmba ibintu nkumva ndi kubyumva nkumva urukundo rw'Imana ruranyuzuye nkumva ndarwumvise rungezeho niri ya ndirimbo ya True Promises ngo rungeze ku mutima navuga ko icyo gihe aribwo rwangeze ku mutima nkarwumva neza bitari ibyo numva n'abandi ya muri make yego umutwaro warumbwiye mfitiye abatarabimenya ni ukuri no gukomeza kubasengera no kubabwira hari igihe umuntu ibintu biba bitari kureye biri hafi ahubwo birasaba ko umubwiraho gato umubwira ahantu biherereye ntajye kubishakira mu ntara kandi bimwegereye kurusha n'imyambaro yambaye ya umutwaro mbafitiye rero ni ukubasengera naho mbonye amahirwe nkababwira ngo Yesu ni mwiza kandi aragukunda yego urakoze cyane Yesu ni mwiza kandi aragukunda njye numva muri football nk'iyi kipe yari garukanye indi bakavuga ngo iri kipe ngo icyi sindi merci numvaga nanjye rwo gikumbwe 2018 event yabaye sinzi iki ukuntu mwuka arimo anganiza ngo hari ikintu cyabaye ukorwa wumva ubuzima burahindutse 2018 kandi wahereye kera uri mu rusengero ariko aho tuzahurira none ikindi kiganiro witegure ko mu bibazo cyo ngo icyo kizabaye kirimo ariko wakoze indirimbo nziza Imana igumisha ni ubuhe butumwa ha abantu bose rero badukurikiye tugana ku musozo murakoze mbere ya byose ndabanza gushimira abantu nguhereyeho nabo mukorana ku Isibo TV kuri Holy Room ego na Isibo Radio can't wait to be hosted there romba vuba cyane ya n'abatabizi babimenye ubu hariho radio Isibo
mujye mukurikirana aha ya ndabashimira ko mudahwema kudushyigikira nk'abaramyi buriya nubwo wenda tuba dufite ijwi ryo kuririmba ariko hari ibindi byadufasha kugera ku bantu bitatugoye kandi ibyo biri muri bimwe mu dukorera muradufasha no kuri Imana ibaho umugisha kandi mukomeza muturetse byatugora dongera gushimira n'abandi bantu bose bakunda ibihangano binturukamo ntago nabyita ibyanjye nibya Holy Spirit anshyiramo amishurira ndabashimiye kandi nanabasaba gukomeza kudukunda mbibutsa ko hari konseri babivuzeho ya Prosper Nkomezi iri le 12 uko mukomeza muza mu konseri yacu mureba indirimbo zacu mwa muri kudushyigikira no gutuma na bya bindi biri mu gikari bitungana neza bikabageraho kandi abizi ko bibahembura shimira na Edison Imana imuhe umugisha aritanga muri studio agakitanga mu bitekerezo Imana iguhe umugisha kandi nawe ikomeze kwaguri ndashimira ababyeyi banjye bampa uburenganzira amasaha burije ku mwari yego rwose ariko bampa uburenganzira kubera ko bubaha Imana indimo bubaha impano Imana yampaye nanjye ndabakunda kandi nzahora mbizirikana urakoze cyane merci worshipa Imana y'amahoro igumgisha ikomeze ikwagure tuzishimira ko tuzadubura buri gitubwira iby'Imana yakoze mu buzima bwawe kindi amavuta akomeze yagutembeho nk'uruzi rwose nibyo tukwifuriza nshuti namwe mwabanye natwe tubashimire cyane nk'uko yarabivuze ku cyumweru tariki 12 saa 10 z'umugoroba tuzabure muri Kankigali mu gitaramo cya Prosper Nkomezi David ngushimire cyane yego ndetse n'abandi bose badufashe w'ikiganiro kigende neza Gigi Evrine ndetse na Emena Boy Chopper mwese mwagize neza Imana amahoro ibahe umugisha mukomeze kunogerwa na gahunda za Isibo TV ndetse n'indi bitangazamakuru byose birimo Isibo Radio mukurikira kuri 98 n'ibice 7 ikindi kandi nubwo waba utegereye ibyo bikoresho byose kugira ngo ukurikire ibitangazamakuru ndetse no kwikoranabuhanga hari application nziza amaze kujya hanze kubakoresha ubwoko bwose bwa telefone yitwa Isibo ujya kuri Play Store cyangwa kuri App Store ukayidownloadinga ukayitunga muri telefone yawe ukabasha gukurikira televiziyo na radio aho uherereye hose ku isi wagize neza shalom.